Nakubwira neza neza. Yego. Aha turi bahita ku Mutirimuko. Ni ku Mutirimuko hageze. Umugabo bita Gatera uramuzi? Shase Gateri ni akari benshi gusa namenye umbwiye ntabwo uzi izina rye rindi se? Nayo nzi Gatera ryonyine. Okay, noneho nta kibazo, niba nta kibazo gutwaye waniza telefone nkashyiramo simukadi nkamuhamagara nkamubwira akaza kunyura cyangwa akandangira. Ikibazo rero ni kimwe, abakobwa b'iminsi twarabamenye, ubwo se ushaka kuyinkugurira? Oya, njye nta kibazo, niza ni ugushyiramo kandi turiya turi kumwe. Ubwo se ufite abandi muri kumwe? Ntabwo uyiba. Akira, akira, dore ugire vuba, ariko ndashaka kwigendera. Nta kibazo. Niba neza papa Joe. Yego, nari nageze mu isantere. Ni umuntu warurije telefone yari yazimye. Yewe. Bakwita nde? Biri. Okay, umuntu waruyinije yitwa Biri. Muvugane. Urinde se? Uri Papa Juwa? Twari turi hano muri karitsiye handi kwa Fosite. Nta kibazo kamuzane da. Sawa. Tugende nta kibazo. Makurange. Papa Jowana. Komera Biri. Yego yego. Nati, uraho? Muraho neza. Yes, we. Amahoro. Ni meza. Nshobora kuza. Yewe, uheruka kera no kuri Imana. Biri, wakoze cyane. Wakoze cyane. Yari yayobye. Yari yayobye, ntabwo amenyereye, ntabwo ahazi. Urakoze cyane ahubwo. None se tuve mu muhanda tujye mu rugo. Urumva? Noneho we tugende tujye kugushimira, wakoze cyane. Nta kibazo. Frank yanyujije umumotari, ndabonana nawe pe, umumotari utuma umukobwa wanjye abura. Gatanu umamagara. Alo! Gate ntacyo nshaka kumva, njye narabona umukobwa wanjye. Ntabwo nabura umwana wanjye. Njya Frank anyuze umumotari. Muwo mukobwa wanjye ndamutwara. Numubona agakugeraho, nta bintu nabyumva rwose. Oya. Ntabwo mbyumva, umukobwa wanjye ntaramubona, habe n'ikintu kimwe ntashaka kumva. Mbabarira, mbabarira. Ngo kuki? Telefone yari yazimye. Ako umukobwa wanjye amaze kugeraho. Basi se ameze neza. Iminsi myinshi, ukwezi kose. Nari kukumva se ko wagiye ukabura. Kandi narakubuze kare. Twaganira kuri fone. Fone se biba bihagije. Ese amakuru meza? Ni meza. Nari ngukumbuye. Gusa wandushara. Ko ntari kubibona se? Narakumbuye nyine, nuko gutyo gusa. Ushaka kubibona gute se? Ukumbuye pe. Buriya ni uko nyine mba nituje, ariko biba bikomeye cyane. Gutera ntabyo ndi kubona, ntabwo uri kubinyereka. Bishaka mu buhe buryo? Si hari ukuntu uba ukumva, noneho turanakundana, ariko mba mbona nta feel nazo nyine, uba wikomeje. Oya, kuba umugabo nicyo bivuze. Kuba umugabo, urumva umuntu aba ari mu bintu byinshi, urumva, ariko niyo mpamvu tutabonana cyane. Se mbona wambaye ubururu? Oya, si ibisanzwe. Ntabwo bisanzwe, ubushize uzaba ntabwo wasaga. Keretse ko ntabirenze. Ahubwo Nawe wabaye niba ari uko nkumbuye cyane, sinzi, ariko nzi ko ari ibisanzwe. Ntabwo ari ukumbuye nyine, byarahindutse cyane. Oya, byahindutse gute se? Kandi ndi kubibona. Ahubwo se wari umeze ute? Nari meze neza, ahubwo se agatanga nari buzi koza amakuru y'iwanyu, meze bite? Ni amahoro, nta kibazo, ni amahoro masa. Mba meze neza, nta kibazo. Okay. Nshimira bameze neza. Nawe ni uko se? Gusa twe ni uko tumeze neza, na ya masengesho nyine y'iwacu, murabizi. Ariko Imana irakora. Cyane. Ahubwo se, ariko se wowe kutajya uyajyamo? Isengesho se biba bigoye. Komera biri natwe meze neza. None se ko nsanze bumeze kuriya nk'akamatanye? Diane we niwe mbaza, wowe na Bi urakunda? Dusigaye dukundana, ariko nari kuzabikubwira. Musigaye mukundana, bari kuzabimenya? Natwe gahunda yo kubikubwira. Biri Yes. Ukundana na Diane? Cyane. Nakunda Nadia. Nadia turakundana. Urakundana? Nadia. Nizere ko utagiye gukora nk'ibyo Joan akora. Ntabwo nakwitwara. Nawe ugeze nka Joan? Oya. Umva, uyu nguyu urwo dukundana ni urwanyarwo. Be, niba uje kunshukira umukobwa, urumva, mukaba mudakundana nk'uko mubisezeranye, wowe Biri Nadia, urumva? Sawa, nta kibazo, ariko ikosa rimwe, wowe Biri, ikosa rimwe nongere mbisubiremo, wabyumvisha? Ntabwo bisa. Nadia, nizere ko nta kosa na rimwe rigomba kuba muri ibi bintu byanyu. Ninumva ngo wabaye nka Joan, urumva, Joan urabona ukuntu yabaye, yarananiye, wagira ngo si umwana wanjye. Ngenda kwizeza yuko ntazigera muranga. We Joan amubwiye, sinshaka ko uba nka Joan. Bajuwana erega, njyewe naturutse ndahazi, ubuzima nari ndimo ndabizi, uko nari mbayeho ndabizi. Ntabwo rero nakwitwara neza kuko nshaka guhesha amaboko wawe. Sawa rero, urabona Joana yarananiye, inzoga iki, nimenya nkwa n'ibitabi, simbizi. Rero wowe ikosa rimwe, icyo nashatse kuvuga mwacyumvishe. Noneho noneho uyu munsi sinzi igihe ndataha, urusaza siko nafashe kubise urugi, urabyumva byose. Ako se Jo? Karame muzehe. Ibitotsi we. Habaye iki? Ese Jo, noneho bigeze Ubaye he? Ni ukubyuka wimakiye. Utunguwe n'iki? Ubu uragiye. Nagenda. Joan, Joan, aho bigeze ahangaha, aha byarenze umuhogo, bigiye gutobora mu bwonko, urumva? Kubera iki, muze? Usigaye unzengereza muri uru rugo. Gute se? Urumva, uru rugo ni Ndi no urw'abanyamugisha. Kukureba neza, kanambaye urebe neza. Umva agasuzuguro. Ariko Jo, reka nkubwize ukuri. Yego, muze. Urumva, agasuzuguro ufite umunsi Ubwo umwe se kazashira. dore rero mwitumire ku muhanda ho gatoya. Umutuma iki? Se yagiye he? Umutuma iki? Nshaka kumutuma agafege. Nta burenganzira ufite bwo kunywera itabi muri uru rugo rwanjye. Ubwo naribuze. Reka nkubwire, Joanne, umva nkubwire, ushatse washyira agatebe hasi ukamera nk'undi mwana nanjye. Urumva, ni wowe mbwira. Uri kubwira njye? Njyewe mera nka Nadia? Iriya dage, iriya ni kamanayo, ntabwo twamera kimwe. Ah, Joanne. Ntabwo twamera kimwe, muzehe. Ubundi narakubyaye, narakubyaye. Warambyaye, ko warambyaye, ariko ntabwo Cyangwa waravutse ntabwo ubitereka wahindura, ntabwo wahindura renge zanjye, ntabwo wenda. Reka nkubwire, Joanne. Muzehe, unkubise Ntukamagare nanjye. hejuru nsuzugura bingana gutya. Urumva, uru rugo ndaruva. Warambyaye, ariko urakabije kunkubita. Ntabwo. Kunkubita jya unajya ukankubita. Nubwo uri imfura yanjye, umariye iki? Umariye iki? Unyegereza hano, unzanira muri uru rugo, usibye Muzehe, urara nkubwire. nubwo Umva ukora iki? nkubwire, nakubahuka, warambyaye. Nkubwire. Nakubahuka. Nanjye sinigeze nkubahuka ngo nkutuke cyangwa nkutuke. Nakubahuka, mbabarira cyane. Ndagukunda. Uri papa, ariko nakubahuka gatoya. Gabanya amagambo nkubwire. Nakubahuka. Gabanya amagambo. Izo nama zawe uri kumbwira zijyana ahandi, ntazo nkeneye kumva. Rero nta nama zawe nshaka, nta nama zawe Gatera nshaka. Gatera, koko narabyaye. Warabyaye. Narabyaye koko cyangwa niganye Nshaka ababyara? uzavuye kutarambyaye gusa, ntabwo wahindurira. Umumama wawe ari mu butayu, ari kugusengera, ari kugira icyo- Nasenge cyane rwose. Guhinduke. Ntabwo azampindura. Aho guhinduka ahubwo uri kwiyongera. Yewe mwana we, ubwo ndabona nsa nabi. Ubu nanjye njya mu bandi bagabo koko nkavuga ngo mfite umwana, ngo narabyaye. Yego Umwana mfite ni rwose. Nadiya, urumva? N'ufite- Ni Nadiya w'abandi ndera. Njye ntabwo wabyaye. Ikinazi nkuru, reka nkubwire. Ushatse wahinduka, hari igihe uzayo Ntabwo uzicuza. nzahinduka. Hari igihe uzicuza. Mpinduka hishyize. Nadi. Nose uni mbaye? Eh? Mbaye? Mba- Umuze, wajya uganya ubuturage koko, kukubita ikibaba nubwo nabuze n'akabyeri. Yumvira agasuzuguro. Ase wa mutipe rero, ngo mwitumire ku muhanda ho gatoya, naragenda ko mu kanya mfite ahantu ngiye kujyaho gato. Umva nkubwire, kagende kuko ngumye ahangaha ntabwo. Ahantu ngiye kujya, muze, hari ahantu ngiye kujyaho gato. Ibyo ngibyo ariko ubyiganirize gusa. Ubu nzamuriye sitani. Mva nkubwire rero, ngumye imbere yawe nagutura umujinya nkahita nkwica bakamfunga, urumva? Ariko Ese umujinya w'iki wa Icyo musaza we, nagusaba- ko wigira umuturage ugakabya? Icyo nagusaba ni uko Ni wahinduka. igiki kuba usanze nisiga Cyokora icyo make up nakubwira- za mu gitondo icyo nacyo nakubwira cyo- nimbwira amagambo yose. Ugiye muri iki gitondo ko nta kazi ugira? Ngiye kureba iniga zanjye. Uyu munsi ni weekend. Ese ngiye kureba iniga zanjye, shumi. Iniga muri uru rugo rwawe? Reka nkubwire. Muzehe Reka we, nkubwire, Joan. Idage. Icyo nagusaba, ntuzanyandurize umwana Joan, urumva? Buriya se Ntuzanyandurize Nadia, kuko numwibeshya rimwe. Muzehe. Urumva? Kampe ntigendeye, ntukanareshe umutwe n'undi munsi njye watangiriye. Ariko narapfa ngo ubu narabyaye koko, niganye ababyaye, ni impamo y'Imana. Ariko Joan, umva sha, ngiye kukwereka ko ndi so. Sister, umeze ute se? Umeze neza? Uyu munsi wihuteze. Wa musaza se ntabwo aje kundeba mu cyumba ngo ambure? Nyine araza nyine araza akakubura tu. Se ntawagiye manu biniga wagiye ute, wajya ugira kuki utuma umusaza aza akora mu cyumba cyacu? Gusa nyine Nta kuntu afata imisego irindwi igerekeranye venda ko ndyamye, ngo nawe uri yaje kundaburiza. antunguye. Hmm? Yaje antunguye. Uzajya ufunga nyine uryamye. Ubu ngubu bwamenye ko nata ntabwo ndamukira. Ntabwo nzumva. Nawe rero ntukambere idage, sibyo se? Nawe uba ushaka kumuneranya. Gute se? Ese ejo aramutse atuvumbuye, wumva atamfata nkawe? Mani, uzajya ubiniga, sibyo se? Njyewe rero kumva njye nkunda umuntu w'iniga, utabaye iniga ye ntabwo twabana. Umunsi mike bazafata icyumba cyawe, ariko iyo umuntu abaye iniga turakorana, sibyo se? Nzagerageza. Ese kujya amasoni cyane no kubera iki? Mba mbona njyewe nawe dutandukanye cyane. Gute se? Nyine ntabwo duhuza. Guhuza bashaka ko duhuza gute? Ngenda nakwikundira turako gusa nyine ikintu kimwe ndaburizaho niko nk'umusaza nk'ubu ngubu urabizi neza ko nagize naje bukeye papa yagiye nabo wandaburije yamye ko nataraya. Oya, ariko nahise mvuga ko ujya ku toilette gato. Ese agenda? Yego, sigenda. Ntabwo agarutse? Yego. Akera ahubwo ngo wabaye niga mani gira gutya. Gutya. Gira gutya mani, sigareba wigira akadage gutya nabirenze mani. Bwakira gusa nyine gutya ubu ndaburije uri kadage. Ibyo ngibyo papa yarambujije. Yarakubujije? Yarambwiye niba umuntu ahera bikirara. Oya se, buriya rero niba atabizi ikintu utaramenya ni ukuntu ababyeyi bateye. Umubyeyi akuza ibintu kumva agira ngo ni urukundo, uri kumva wowe kuba bikubuza. Nanjye papa arabimbaza yumva se tubyuka duserera ngenda, ariko nyine wirinda mu burara bwinshi nyine niba uri umuturage, ariko ntukabikama nabi cyane tu subiza. Ariko nibyo nasezeranye kuko ngomba kuba. Ejo bundi shanye naza kunsaba tukajya mu cyumba, uzabwira Vi ati hano haje umuti kwibajyana mu cyumba. Oya, ntabwo njya mvuga. Shangiye naguca umunwa rero niko mbaye ubivuze. Ntabwo njya mvuga. Ndagukunda ariko nyine ndaburije nanjye. Ese ibintu byose ukora haruguru urumva papa ari kukubwira ngo namubwiye? Nta musaza ariko nateye. Ese ko ari ahantu nshaka kuza gusohokana, hari karabu nshyashya numvishije yadutse, hatse nkaza gusohokana se nkakugurira. Mani ntukigira akamanabi cyane, nkajya kukugura nyine nkagutama amarura za bazoka. Ibyo ni biki? Nyine uzabona tugezeyo tu amayoga mani. Inzoga? Oya. Papa ari hafi ahantu ari hafi kujya amazi ko ngusohokane. Ntabwo njya. Ese ntabwo uzi ko umwana asunda undi mani? Ibyo ni ibiki se kandi ibyo? Uzabimenya ugezeyo nyine, hari nk'utujama nyine tujya dusohokana tumbaza nk'abasisita. Ni imico mibi baba bagiyemo. Nta mico mibi mani, ni ukuturitsa amayoga ibitabi tugasunda nyine tugataha. Kare kare kare. Nk'isaha ubona nazi ahangaha nyine tuba tuvuye muri sakara. Hoya mva se nkubwire, njye nshaka ko tuba inika njye nawe, sibyo? Ariko tukabikora mu ibanga njye nawe, sibyo? Papa nyine kugira atazabirabukwa. Yabimenya papa. Ntabwo azabimenya mani. Hari ahantu agiye kuza azamarayo iminsi 3, sibyo? Muri iyo minsi 3 tuzayisohokamo. Yego musohokane muri club, nzakujyana nyine ahantu mani tunywe dutahe, sibyo se? Nta mico mibi ihaba? Ntayo nyine, nta bintu birenze pe, sibyo Ntabwo se? umbeshya? Ntabwo nkubeshya. Ubwo mbwira tuzajyana? Tuzajyana nta kibazo, ariko ntuzanyambike kwa kundi wambara. Kuriya nambara se? Oya, nta kibazo, gusa nyine uzirinde kwambara nyine utuntu turi aho bijabye, ngenda wambaye nk'agapantaro gasobanutse, sibyo se? Ko ntabwo uzanyambika ubusa. Oya, gusa nyine uzitera ibyangwe, sibyo se? Yego, uzitera ibyangwe. Ubwo vuba arandi bujye nimugoroba, ubwo wowe ikintu uri bumfashe buriya ko papa kwizera nimubaze isaha ari butahere, ndabure ko mutangiye kureba chéri, nzanamukwereka ko nawe tuzajyana, sibyo se? Ariko ndakwemera mwana, uri iniga gakanjye kuba nyine kajya mu kadushe. Yego. Ariko nugenda utahe kare. Ndataka, ariko ubu nyine nkorera uwo muti nkubwiye. Yego, nta kibazo. Aha ibintu by'abana bo mu bakire se no kuba i Kigali nzabishobora? Yego, ibintu by'amakarabu noneho bari kumbwira karabu byo ni ibiki? Nta bino bintu nigire mu nzu mba mbona bitazoroha. Pardon? Oui, sure. Okay, kanzi nawe. Mbese nawe. Ngiye ndi nakubwiye ngo ngurashire. Mukandara. Ugenda kano se? Mwese nagenda mu Kambaze kanari kamaze mvugisha umuzinga. Umva nkubwire. Ni cyo kintu dupfa. Kambaze muvugisha nabi numva igihe ari buzire nawe. Wowe ngiye kugenda ariko ndabara ku telefone. Sawa rero. Sawa musimfasha. Ahubwo nanibagiwe yuko muzehe yari hari utuntu yarananiye ku muhanda, mwana we nze kutureba nze ntunganye n'ibindi nze byo guhahiramo.